Nkundira nkukunde, nkundira nkukunde, nkundira nkukunde, kuko ari wowe unyuzuza. Atari wowe yaba nde, ko ari wowe unyuzuza bikanduhura umutima? Nkundira nkukunde. Atari wowe yaba nde, ko ari wowe unyuzuza bikanduhura umutima? Nkundira nkukunde. Kunda unkundire nge ngukunde, nitse ingingo uturwa inganzo. Nubishaka utanga ituro, ntanga irindi ugwize ingengo. Emera ngo usanganire uze wese, maze ibyo ntunze mbiguhe byose. Mpa ikiganza ntambi neza. Uramenye sintereteka rero ngo maze ibyo utunze ubimpe byose. Jyana ibyawe birura byose, ururimi rwuzuyemo uburyarya, utugambo twawe turyohera, nyamara ujunditse umuravumba. Genda rwose, cyo mva mu maso. Kuguma aho uri ndetse nkahanga, ndumva byanzanira ubuhanga, maze ugatuza ukajya unasenga, ari nako nirorera uburanga bwuje ubwenge ndetse ubuhanga. Kuvuga ni uguteruka, kandi n'uwakureba ntiyaguhaga. Impa muri isaro ry'uburanga. Ni ukuri nkundira ube prise, nanjye mpinduke chargeur, umucyo tuwimike muganze shenge, mbere umurima mpinge, nigemekere nge mwirukwiye. N'abandi bose ni kubabwira: Anita, Marita na Renata, Emerita, Donata na Devota, Lidia, Ketia na Lucia, bose sibyo uhora ubabwira. Genda, iwanjye ubu narafunze, ushakashakire mu bo hanze hose, ntaho ritarema di. Ntugafungirane ubutunzi, mpari ku bwawe ndi nk'umukunzi. Muri uyu mwanya unyemereye nkabona ikibanza muri wowe, nta cyakuvuna mpari, ndetse nakurinda kuzicuza. Aha aho nakubwiriye ntunyumve, ukanga kwemera ibyo mvuga, ngo ndeke gufungirana ubutunzi, uhari ku bwanjye uri nk'umukunzi. Ubivuze neza, uri nk'umukunzi, ariko ntabwo uri umukunzi. Ngaho genda, dore burije, iri joro ryinjiye urwijiji. Ni gute nakureka ukagenda? Ese urumva nakira aka gahinda utambwira iguma mu nda? Erega naremeye kugukunda urukundo rwuzuye rudahanda. Ndakwinginze cyo wigenda, wankundiye nkagukunda. Nyemerera ngende, tuzasubira. Witegure igisubizo kandi ntugire impungenge. Mu muco wacu niko bigenda, kuvuga yego biba bigoye, uhubuka wihuse mu mutima, maze ukazababara mu buzima. Ngaho rero reka tugende, ujye abandi ntatinda. Ko mbona umpereza si ikiganza, kandi nubwo ureba ubwire bwaje, shenge ugiye ngifite ubwira. Ndabona uri umucyo imbere yanjye. Ndumva iby'isi mbifite byose, nk'ubu nkundiye nkagukunda. Aha nyemera rero nguhe ikiganza udatuma nanjye. Tegereza nzagusubiza ntuje. Urabona yuko ijoro riguye, hato tutaza kugwa mu moshya kandi ari ikizira aho iwacu. Alo, waramutse neza mukunzi mwiza? Ese wabonye Imana ikingura? Ijoro ryakeye neza? Kutangiye kunyita umukunzi ntarakwemerera urukundo, ntiwababaye nka ba bandi ngo ntawihuta nk'uwayobye? Umbabarire nanjye singerega, ni ikibatsi cy'umuriro w'urukundo rungurumanamo. Erega ntawe muraza kuva isi ihangwa n'umwe bita Miss w'isi. Iyi sura yawe mbona imusumba uko izuba rirasa rikanarenga. Ujye uhora umbikira rino banga. Komeza, ntacyo ndimo ndakumva. Waraye neza se mutima? Nagukumbuye ndakurota, ibitotsi binyereka ko waje. Ngize ngo ndakangutse, ndeba hirya, ndebye hino ndakubura. Ariko urukumbuzi ruragwira. Niba wumva ndi chouchou B, ubwo ni uko hari na chouchou A twari kumwe nimugoroba. Ahubwo se we waraye uti? Natashye kurya biranga, ngize ngo ndyame umutima uranga, ari nako ntekereza uburanga bw'uwo twahoranye ni munsi. Agatotsi kaje ngize ngo ndote, nkubona wanyuzuyemo wese, nanjye rwose nkurimo wese. Ngize ngo nkanguke, ndora hirya ndora no hino ndakubura. Ryarinze ritandukana, umutima utera utari hamwe. Iyo unywa amazi bigashira. Yewe niyo namara Nyabarongo maze nkayongeraho Rusizi, Muhazi, Sake na Sebeya, nubwo namara Ikivu cyose ndetse nkaniminura Ruhondo, inyanja zose nkazikamya, impamo ntabwo byashira. Ariko. Ariko waretse gukabya, iyo umbwira mbyemere nk'ukuri sha, waretse udatuma. Urabaza padiri idini rye cyangwa shehe ngo asengera he? Nkukunda urw'impamo si urumamo, ntabwo ari urw'agahararo. Uri impumuro ngendana, impeta y'igikundiro ndarana. Urusha agaciro ibyo mbona byose, utariho nk'iyi si yasite. Nibyo, ndabyumva, niko biri. Ariko se kandi bamwibwira njye ubona ntandukanye nabo? Abasore niko muri twe turabazi, amayeri muhorana muraturyarya, uruhu uravuga kuri n'imfubyi. Rwose nyemerera nkubaze, wari wabona mu ijuru abamarayika n'abaserafu ubwiza bwabo butarutwa? Cyore. Sha, nawe wagira ngo uri we. Oh, uraseka isura igasumba izuba, umususu ukimuka ugasuhuka, nk'uko izuba ry'agasusuruko rimwe risusurutsa umuhire nkanjye. Njya numva najya mpora nkureba iminsi, amezi, udasize imyaka. Rero ndumva ntacyo nkinze, gusa inkundo nk'izo zireze hose, bisaba gushungura ugashishoza, kuko abatunzi b'iyi minsi iyo baturanye n'abakuzi, sinkubeshye, biraducanga. Oya se kandi disi we, wingereranya n'abo ngabo, ku isi ntabwo ngereranwa. Burya njye ndi inkuba y'ikirenga, sinjya mpungana umuheto. Kandi rero ngiyo nafoye imyambi yuzuye imitana, nibwira abatanazi. Wingereranya n'abo ngabo, uyu ureba ndimena mu ngenzi. Nibyo rwose, ndabibona, kandi rega n'ubundi nanjye nyine gusa nako. Ntiwumva ahubwo rero wivunika, ndakumva rukundo rukumbi rwanjye. Nirirwa ngutekereza, nkarara ngutekereza, agatotsi kaba kaje mu nzozi nkakurota, nkatekereza ibizaba numbwira uti yego. None nguteze yombi, cyo mbwirira ukuri mu nda. Ubu muri ibyo ndabyumva, kandi rega buriya mu by'ukuri sinkwanga, gusa Utambwira se ko hari undi? Oya, si ibyo nkubwiye. Gusa inzira y'urukundo yo ntigira indeshyo, ndetse ikanyurwamo n'abayizi. Ese wumva witeguye gutanga urukundo, ugahabwa urukundo, ndetse ugatunga urukundo? Ahwi, ndumva nduhutse rwose, umutima usubiye mu nda. Uti ndumva niteguye gutanga urukundo, nkahabwa urukundo, nkatunga urukundo. Yego, nditeguye. Usobanuye byose, mu rukundo uri byose. Hasingizwe Imana yampaye kuvuka. Njye mbona nitunazuka ntazagira icyaka, wowe umpa udasabye ko nkwaka. Urampa iki rero ninkusubiza none? Ushaka icyo ahubwo ngo nkiguhe uyu mwanya? Gusa nguteze yombi, ntegereje icyo umbwira. Njye nguhaye urukundo, gusa icyo ntaguhaye ni imyitwarire yawe uzagira mu rukundo. Mu by'ukuri ndagukunda, mbisubiyemo, ndagukunda. Oh, njye nshimye iryo umbwiye. Humura shenge, ukunze ugukunda. Iri jambo mbwiye ndaryumva. Ni koko ubwiza bw'umukobwa bwamugeza ku mwami, ariko igihe azamarayo kikagenwa nawe ubwe. Nkunze kubyumva, ubizirikane. Kandi reka dusubikire ahangaha, ariko iyi mitima iri mu rukundo izajya ivugana kenshi nituba tutanari kumwe. Cyo no buretse nkubwire, uru rukundo wampaye sinzarukerensa, sinzarukenesha. Akira iki kiganza kikubera ikimenyetso cy'urukundo ngukunda. Uzansasira urukundo, nzagusegura umutuzo. Urakoze mukunzi, ibyo uvuga ndimo ndabyumva, kandi ndabyumva cyane. Humura, kandi imitima ihore mu gituza. Wakunze ugukunda, maze urare haryana kandi urote uwukunda. Alo, waramutse neza mukunzi, mucyo watanze izuba kurasa iwanjye. Mbese umeze ute? Karabo nateye ahatava izuba, nifuza iteka guhora nkavomerera, maze kagahora gatohagiranye ituze. Waramutse neza musore ubasumba. Sha, nkunda amagambo meza umbwira. Ese uzahora uyambwira iminsi yose? Shu, kukugira ndumva nuzuye, kumenyana nawe biranyuze. Urukundo ngukunda ruruzuye. Nyemerera ahubwo mu minsi iza nzakwereka abakuru. Umwe uzajya wita nyokobukwe, maze uwakubyaye wakonkeje nzajye muhamagara mabukwe, ndetse umumbwire uti mubyeyi, bidatinze uzatamirizwa igisingo cy'umusore unsumbira abandi ku isi. Urakoze rwose kuri iryo jambo. None ndinde wo kubyanga? Mu bandi bahungu uratandukanye, kandi uri n'imfura. Uretse n'ibyo, ntewe ishema no kuba uwawe. Shira impumu, ntugire impungenge. Kandi ababyeyi banjye ndabibabwira, bazabyemera byo ndabizi, kunkunda nanjye nkaba nkukunda. Izi nzozi wampa nkazikabya, gusa iteka nibona ngufite, umfite, tuberanye n'impamo. Maze rero simbi tuberanye ararekwa ntashira, ni ukuri. Reka ngende nsenge, ntegereze izi mbuto y'uko zizamera, ubihamye, unkundire, ubyemeze, maze umunsi nuza tuzaba umwe. Oya, ntabwo wampisha umpishaho, ndetse nanjye ntabwo ibyo byambaho. Mfashe iki kiganza, tuzongera urukundo rwacu ruzogera rugira kurindira ubuzima, ndetse anaduturiza imitima. Umbemo ibi byuzuye nkurimo. Ndagukunda, urabizi. Nanjye ni uko. Maze ugende umbwirire nyogosenge, ndetse ubwire na nyogokuru wawe, wongorere mama ukubyara, basaza bawe babwire bose ko ubu wabonye imara agahinda, bitegure kubona ikamba, iyi nkuye izahanagura inkwano. Urakoze cyane Sati basumba subya. Dusubikira ahangaha, isango neza tuzasubira. Iri somo ryigwe na buri wese. Ni iby'isango niza tuzasubira, iri somo ryigwe na buri wese. Nkundira nkukunde, nkundira nkukunde, nkundira nkukunde, kuko ari wowe unyuzuza. Atari wowe yaba nde? Ko ari wowe unyuzuza bikanduhura umutima. Nkundira nkukunde, atari wowe yaba nde? Ko ari wowe unyuzuza bikanduhura umutima.